Please, give me the good answer. Please. Do you think being friends, just friends, is not a good answer? Okay, let's be the best friends. Please. We shall be good friends, not best friends. Because iyo hajemo best friends ubwo abantu baba batangiye kwiyumvanamo ari yo nzira nziza bita byinjira ari so ariko se kuba nkwemereye ubucuti ibyo ntiwakagombye kuba inshimi for friendship yeah for friendship Yego Kevin ndakumva. Ah, ndashaka ko ari akazi unkorere. Yego naboneka nta kibazo. Ako kazi ushaka ko dukorana nibwo gutyi. Twahura tugapanga. Ntacyo ariko ngiye mu ndakuboneka muri weekend. Okay sawa. Okay. Sawa ko na ho umunsi. Gusa ndumva nanjye kugira ngo nsigaye ako kazi ushaka ko dukorana rwose. Ngiye kuguha akandi kazi ko kwita kuri musaza wawe. Turumvikana. Musaza wawe na sekandi w'umuntu yabita. Washaka. Ngiye kwigisha akazi. Nako ni wowe ugomba kunyigisha akazi. Kandi ngikwiye kuko kwigisha. Nta kibazo ngo utaza amatwi. Musaza Zuena akomeje kutubangamira. Ngigize umuhuza wa Zuena na Bigaruka. Nshaka ngo sinzi icyo wamukorera gusa icyo nashaka ni ukumutera igikomere cyangwa se akabona indi mpamvu yatuma akurega. Ego ubundi ubuze ubwenge ni uko rimwe na rimwe ujya wigira urupanje. Uri kumva? Ukamutera ubwoba ntumukomeretse ukamutera ubwoba ukamubwira ko agomba kubigendamo gake uri kumva atabigenzemo gake akabura ubuzima bwe turumvikanije nabyo ndabyitaho akazi abikora nk'akazi rwose hanyuma rero ibyo byose ukabikora witonze nta muntu n'umwe ukubonye kandi ahantu hibanga hanyuma ukanze mu rukundo rero Christelle impamvu naguhamagaye cyagiye nkumvugisha kuri telefoni nashakaga yuko hari business dupanga hari serivisi nkukeneyeho kandi nta wundi muntu wayinkorera uretse wowe Serivisi? Okay, nimba nishoboye. Urayishoboye ndabizi. Ahubwo ubuhe byemere. Za muri ibyo bibayemo harimo nko kuzeho. Mba nkubwire. Ndi kumva. Kariya gakobwa gafite n'ikiro kimwe n'inzu. Ukabwire ko. Ibintu wihaye kujya ukitambikira mu nzira zose ukitambike. Uraba ruzi ko ejo twabigaruka ntakwenda. Byose ubukora mbahoreye ijana ku ijana nicyo mpora rwose nicyo mpora icyo nguhoro uzakimenya mu gihe ukiri kwitambikira kari agakobwa ngo nizuwe na kariya ukagera mu nzira buri munsi umva nkubwire wowe uri kunyuma zamura neza banza ukora imyenda kora wowe tuvugana wambaye ingofero gute wowe urambwira menya ko nishoboye nimba nishoboye nta kibazo ngiye gufashamo okay urabona hariya kwa bigaruka ndashaka yuko uzangira hariya muri ofisi ya bigaruka noneho ukandebera dokima muri ziriya dokima zose aba afite ziri hariya kwa bigaruka ukandebera dokima yitwa yose yanditseho yuko hariho umutungo dokima uzabona iriho ibintu byose bijyanye n'umutungo iyo dokima ukazayibwa
nako kantu koroshye gutyo nashaka kukwaka gusa. Zamura wowe. Zamura zamura zamura. Ndakubwiye ngo nundi munsi. Nundi munsi. Uzongera kongera mu nzira hejuru yura mukobwa mu nzira. Nzakwereka. Abyumvise? Wanditse koko wanditse. Ramori. Kwasa. Umura utaza kubona ndi kwigira gutya mugiye ngo hari kindi kibi ngiye gukorera cyangiye kukwica. No. Ngiye kukwica. Gusa indi nshuro imwe uzanyitambira. Urambaye bazawutora hariya hepfo, haranya bugongo hariya hepfo, hariya hariya hariya. Cyangwa muri ruhuru. Nimuzisanga cyangwa bazana gusanga. Zamura amaboko, zamura amaboko, zamura amaboko. Zamura, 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 zamura. Zamura, zamura. Zamura. Wabyumvise? Wabyumvise? Cyano, cyano, cyano. Vuba, vuba, vuba. Hut, hut, hut. Hut, hut. Hut. Kevin. Bahungu mukunda amafaranga koko. Urashaka kurya imitungo ya mushiki wawe? Ibyo kurya imitungo sindi bivuze. Wowe ntabwo nzayirya, erega buriya hari ukuntu umuntu aba ashaka gutabara umuntu. Ndashaka gutabara sister ariko ntabwo ndamutse mbimubwiye gutya yambangamira. Rero niyo mpamvu nshaka kubikora ku buryo bwanjye nitonze. Paka akazabona igisubizo finali. Ako Kevin. Gutabara imitungo. Gasibye ibintu urumva bihonye. Wamutabarira ute mu mitungo se? Cheri. Kugeza aha ngaha amasanka aya ngaya. Ni ubuhoro. Nindaga kwivira mu rugo numva urimo kumbwira ati mbe ndetse uje kundeba. Bofre. Wihangane kuba nkwise Bofre. Kandi nibyo kuko mu minsi mike turaba tubonye akishywa. Hari ibintu nendaga kukubwira. Unyemere mbikubwire rwose. Yego. Muri iyi minsi ishize. Urabizi hari ibintu byinshi byagiye bibamo. Ndakumva rega. Gusa igitangaje nariho ngenda sinzi numva nakomora n'abantu umwe aramfata angirira nabi hafi no kuniga yaragiye kunyica. Ese biracyaba muri uru Rwanda? Kriste sinzi ko nabona nyine ukuntu mbikubwira. Ariko fata icyo ko nagiye kumugo kumurya imitungo ntabwo ngiye kumwiba. Ngiye icyo nshaka no kumaza iriya dokima. Noneho ngiye uko nzamufasha nyine ngiye ndakuzi. Uwo bindekeye. Uraze si mushiki wawe? Ndabyumva ni mushiki wawe. Ahubwo ubonye ashatse utangiye kumugira amashyari kuko bamuhaye imitungo utangiye kwinjiramo. Ah by'amashyari. Nta by'ishyari ngiye nzakorera yanjye ariko ngiye ndashaka kumutabara. Kandi nuko nabikubwiye ndamutse mbimubwiye yanyitambika. Wowe ni ibyo ahubwo mbarumiye ngo uramfashe. Kubisubiramo biragoye ariko urihangana mbikubwire. Gusa naje kubaza Zuwe na mushiki wanjye. Turiho tuganira mubwira ibyambayeho. Ubaza ko nahuye n'abantu n'abagizi ba nami bakangira nabi hafi no kunyitsa no kunyica kuko bari banize rwose. Musobanuriye numva mu ntekerezo ziwe hari nk'ibintu yabazi. Nibwo yaje kumbwira ngo hari umukobwa bita Zari ngo ajye agira umuhungu bita Steve gukunda kumunekera abamuvuga nabi. Gusa ndabyibuka yarambwiye ngo nsigeho nitware neza ngo kandi mbwire Zuwena ngo nitonde umurambo wanjye batazawusanga muri ruhurura.
ariko ibyo bintu byaneye ubwoba ndetse no kubyihererana n'uyu munsi ndi kubwira umutima wanjye urimo uratera rwose bofre niba hari icyo wabikoraho mfasha urengera ubuzima bwanjye ndetse n'ubwa mushiki wanjye kuko utanshakira amahoro nibaza ko na mushiki wanjye tamushakira amahoro ariko nako byoroshye bira bimwe ndabaze boss asanze muri biro ye ndi muri dokumenti namubwira gute ushaka ko banyirukana ariko ntago azakwirukana aho gufashe tese biro nuhoramo ariko wagira ngo ntago bigaruka umunsi si umugabo wa mushiki wawe ushaka ko azampanya n'iriya biro ye bigaruka se ubundi ubona yanesha wowe nawe gufata uzambwira urumva kandi wowe nugira ikibazo dore ukuntu byoroshye wowe nzajya ngunekera umumenyere ati bigaruka ari ahangaha ntari hafi subizi wowe nyemerera kuzamfasha ubundi buryo nzagukinyira ikibaba ubwo ndabuzi nanjye nzi buryo nzagufashamo kandi imisoro ikagerwaho neza ntawe ugufasha ngiye kubigerageza gusa nibyanga uzamenye ko byanze ntabwo bizamenyera kwizera ntacyo ngiye kubigerageza ntabwo byakwanga ahubwo urakoze cyane Sawa. Sasa nakigendera. Ntari ibi rwose abundi turatambikana nare. Gira yimeka gakeya. Tuvuge twitonze ariko nta bakozi. Bajya baza bakaba bakumviriza bakaba bagira ibyo babwira nyirabuja. Nyine. Haba harimo urugamba ruri aho hagati kuri Zuena no kuri Zari. Ariko umugabo mfite ukuntu njye ngomba kubyitwaramo kandi bikarangira neza icy'ingenzi ni uko umuntu amakuru aba yaboneye ku gihe ndaza kureba uburyo mbyitwaramo nitonze gake gake kandi nawe mu kugenda muri uru rugo inshuro zose uzagira ugendamo sinshaka ko hari umuntu uzamenya ko hari icyo uhuriyeho na Zuena kuri musaza urumva hano ndi umugabo ndubatse bukaba ari byiza ko umugore amenya ibintu byose sibyo mu gihe atabimenye bituma imibereho ya mushiki wawe igenda neza kugenda ubwo abyariye n'ibindi byose urumva yego ndakumva rwose humura nta kibazo ibindi naza kubyita biragenda neza urakoze cyane rwose ndakwinginze gira icyo ukora gikomeye humura umurape urakoze kandi agushimbye bofre amaze iminsi ushaka ko twicara tukaganira nuko nta mwanya nari mfite ariko nabonye ko uyu munsi ari umunsi nakwicara tukaganira mbaza icyo ushaka kumbaza ndagusubiza ndari mba n'igitekerezo cy'umushinga w'urugo ntari sabudi yurebye ubona ikibazo cy'umuvandimwe wawe na Kevin tugomba kugikoraho iki kugira ngo kirangire kubona ko gikomeje guteza ibibazo ikibazo cy'umuvandimwe wanjye na Kevin kiriya kibazo kirarebana hanini nawe buriya reka no kuri famiye yawe mu rugo buriya kubera koko aho nangewe nta buryo Patrick nshobora kumwumvisha ako buriya abana baba bagifite nk'amwe mu gifite ababyeyi hari ukuntu buriya Kevin umukecuru ashobora kubimwumvisha akabyumva njye mbona icyo wakora washakisha uburyo uvugana na umukecuru akumvisha Kevin biriya bintu akabyihorera niho amahoro yataha ko njyewe birandenze nawe birakurenze uko byaza kose ntacyo twembi twabikoraho ni koko tubireke buriya ni igihe kitaragera hanyuma tujye ku byacu
ndacyakeneye kumenya zari wandoze niwe zari ex wawe. Ibyo bintu meze nkaho ntaza guhita mbona igisubizo cyabyo kubera ko ndumva niteguye kubiganiraho aka kanya rwose. Ushaka waba ubyihoreye kwihangana ahubwo ngiye nkaba ngiye tukaza kuzaba tubivuganaho. Ako ubona utamvuna mu mutwe uzi nkwijeje ikintu kimwe ubutaha tuzahura nkwihera igisubizo ngiye kwishakira amakuru none nshatse.